tugire umutekano buri wese abe ijisho rya mugenzi we dukumire icyaha kitaraba dutanga amakuru kandi tuyatangiye ku gihe umfashe nkufashe umenye nkumenye dutizanye imbaraga twiyubakira u Rwanda. Community policing icyo umunyarwanda akwiye kwiyumvaho nuko ni imikoranire hagati y'abaturage n'abapolisi mu buryo bugamije kwishakamo ibisubizo by'ibibazo bafite, kurwanya ibyaha no gukemura ibibazo biri mu baturage. Navuga ko ari nk'ikiraro gihuza abaturage na polisi mu rwego rwo kwishakira umutekano w'ibintu byabo. Dufite police ambassadors barenga ibigo 40, dufite youth volunteers bagera ku 260, anti-crime clubs mu mashuri cyane cyane hafi 2,000, dufite anti-crime ambassadors barimo abahanzi, barimo abanyamakuru, dufite na MOUs twasinyanye na districts zose ko ari 30, tukagira DASO nabo n'abafatanyabikorwa dukorana nabo umunsi ku munsi ndetse n'abaturage muri rusange. Ibyo byose rero byazanye ituze mu baturage, bituma iki gihugu cyacu ari igihugu kirangwamo umutekano, ndetse bituma tugira abashoramari, bituma hari ibikorwa by'amajyambere, bituma hari ubukerarugendo, n'abaturage muri rusange bumva yuko batuje, batekanye, bakora. Ibi byose byaturutse mu kubaka urwo rwego kandi no gufasha polisi kugira ngo igere ku nshingano zayo. Hagati y'umuturage n'inzego z'umutekano ikidutandukanije ni kimwe, ni umwambaro wabo ubaranga, yaba ari abapolisi se cyangwa ingabo z'igihugu, ni umwambaro udutandukanije. Gusa umutekano tugomba kuwuhuriraho, kuko iyo ngize ikibazo cyangwa se undi akaba yagira ikibazo twitabaza izo nzego zidukuriye, yaba polisi se cyangwa ingabo z'igihugu, tukafatanya twese hamwe kwamagana ikintu cyatuma umutekano ubura mu gihugu cyacu. Intara yacu y'Amajyaruguru muri rusange ndetse no mu gihugu muri rusange, abaturage bagira uruhare runini cyane mu gutuma inzego z'umutekano, haba polisi n'izindi nzego, bashobora kubona amakuru y'ibishobora kuba byakwangiza umutekano. Abaturage banagira n'uruhare mu kurinda umutekano, kubera ko bajya ku marondo, bashobora no gukoreshwa mu buryo bwo gushakisha amakuru ku bantu bagenda cyangwa se ku bintu bishobora kuba byahungabanya umutekano hirya no hino. Hanyuma by'umwihariko nka polisi yacu dufatanya nayo cyane cyane, kuko ku mudugudu no ku kagari hari community policing committee y'abasivili, abaturage muri rusange, harimo umukuru w'umudugudu, harimo ushinzwe umutekano, harimo n'inyangamugayo ziba zaratowe ku rwego rw'umudugudu. Dufite n'urubyiruko rw'abakorerabushake mu ntara yacu bagera kuri 37,300 basaga. Polisi yacu hari ibintu byinshi yagiye ikora, harimo icyumweru cya polisi kijya kiba buri mwaka. Mu cyumweru cya polisi hashobora gukora ibikorwa binyuranye, birimo gukora imihanda fatanyije n'abaturage. Hari ibikorwa biba bisanzwe bishobora gukorwa, ariko mu buryo bw'abaturage busanzwe ugasanga abayobozi benda batarabyitayeho. Ariko polisi ihagurutse ivuga ngo dufite icyumweru cya polisi gikora byo gukorana n'abaturage, hararurwa imihanda, hakorwa ibiraro, hakorwa ibintu binyuranye, ku buryo ngira ngo ubu ngubu mu ntara yacu mu gihe gishize hari abaturage bagera kuri 674 bahawe solar energy bazihawe na polisi.
ariko hari n'imidugudu yubatswe kuva ku mudugudu w'icyitegererezo ngira ngo hano muri Musanze hari umudugudu wubatswe w'icyitegererezo utahwa n'ubuyobozi bukuru bwa polisi ku rwego rw'igihugu, umudugudu wubatse ufite ibyangombwa byose, ufite n'aho abaturage bashobora kurebera televiziyo n'amakuru ndetse n'aho bashobora kwakirirwa, ufite ubwiherero. Noneho uwo mudugudu kubera ko ari umudugudu utararanzwemo n'icyaha, ubwo abaturage bo muri uwo mudugudu bose bahawe amashanyarazi ari muri Musanze no muri Gicumbi. Dufatanyije na polisi yacu twafashe ibiyobyabwenge byinshi birimo kanyanga, indwi y'amazi, haba n'ibiyobyabwenge bino biyoga by'inkorano bitujuje ubuziranenge byagiye bifatwa ari byinshi. Hanyuma tugahamagara abaturage tugakorana n'inama n'abapolisi banyuranye kuri za sitasiyo n'inzego z'umutekano n'abaturage n'urubyiruko n'abanyeshuri bakiri muri za segonderi, bakaza nabo muri primaire, ibyo biyobyabwenge tukabimena bareba, bakagabana n'ukuntu bishya, bakabona ububi bwabyo. Nabyo aba ari ubutumwa bwiza bufasha bari abana bakibyiruka kugira ngo bamenye ko ari bibi cyane. Kandi dufite n'abandi bantu twavanye mu burembetsi n'abagiye bagaruka, tukabaha ibikoresho turukits zo gukoresha, ariko hari n'abo twafashije kugira ngo babone amafaranga, bakora koperative kugira ngo bakore ibikorwa by'iterambere, bave muri ibyo bikorwa bihungabanya umutekano. Ingabo na polisi ni abantu dukorana neza umunsi ku wundi, dutanga amakuru tukayaha polisi, tukayaha ingabo, kandi amakuru tukayatangira ku gihe. Ikindi ni uko mu mudugudu twicungira umutekano, kuko ntabwo wabona umupolisi cyangwa umusirikare wagera kuri buri mudugudu cyangwa isaha ku yindi. Baricaye dushyiraho abantu bashinzwe umutekano aribo bitaho mugadi, turicara nko ku muganda tugatora abantu b'abasore bafite ingufu kandi bashaka ako kazi. Noneho rero twamara kubacagura tukareba abazima batari babandi b'amabandi, kuko n'abaturage babitorera, bareba b'inyangamugayo batazabatenguha. Buri muturage yiyemeza gutanga 1000 kugira ngo duhembe babaho mugadi. Nanjye nk'umuturage nanjye nkabigiramo imbaraga cyane zo kuba nanjye nafasha abo bantu no kwitorera abo bantu. Hamwe n'abaturage bo mu mudugudu dutanga amafaranga kugira ngo nkanjye udashoboye kurara irondo, abashoboye kurara irondo, ayo mafaranga 1000 kibafashe kugira ngo amago yacu agire umutekano. Tuba dufite kode, telefone ya kode ni ku manywa ibi ya mudugudu, nijoro ikaba iy'umutekano. Buri muturage wese aba afite ya nimero ya kode, yahura n'ikibazo agahamagara ya nimero bakajya kugira gute kumutabara. Ndasaba abaturage kuba maso, batajya bajyama ngo baheze bakibagirwa ko bafite imitungo. Bagombye kumenya gucura umutekano wabo, bakamenya ibintu byabo. Nijoro niba bumvisha umuntu bakadutabaza, tukagenda komite polisi tukagenda tugatabara, kugira ngo umuntu uzamenye niba irondo rinyuze hariya ngo umenye ibiri hano, ntabwo bitworoheye. Turasaba abaturage kujya rwose nabo iwabo kunzi wabo bagomba kuhakorera irondo. Nje navuga ko ari irondo ry'inzu ye, akazenguruka inzu ye mbese akareba ko nta byinshi inyuma yayo. Umuturage uri responsible, umuturage ufite uruhare mu buzima bwe, ntabwo yaharira polisi akazi ko gukumira ibyaha cyangwa ko kubihana igihe byaje. Agomba kumva ubwe ko afite mu nshingano gufatanya na polisi. Ntabwo wagenda ngo wicare wawe wiyorose, uryame wiyorose uvuge ngo ibisigaye polisi irabireba, kuko amaherezo ujya kubibona uko byakugizeho ingaruka. Ntabwo wavuga ngo ndekeye akazi abazimya umuriro ngo noneho iwawe ucane urekere aho ngaho ntugire ikindi ukora. Icyo gihe uzimya umuriro n'ubundi ari uko umuriro watse. Ni ukuvuga ngo hari igihe hazaza agasanga ahubwo wahiye wakongotse. Duhereye rero aho ngaho kuri urwo rugero, abaturage bagomba kumva icyiza cyo gukora mu Rwanda. Njyewe mfite icyizere gikomeye kuko abaturage bamaze kubimenya, abaturage bamaze kubyumva, umutekano wabo barabumva neza ko atari ukorwa na kanaka cyangwa atari ukwicara mu mutekano uzagusange.
urubyiruko nizo mbaraga z'iki gihugu, urubyiruko nirwo ejo hazaza h'iki gihugu. Numva ko urubyiruko mu buryo bwihariye rufite inshingano yo kumenya kuko ibijyanye n'umutekano. Urubyiruko rukwiye gufata umwanya rugatekereza, si no gutekereza ahubwo rugashyira no mu bikorwa icyo kintu cyo kuvuga ngo umutekano ni uwacu, umutekano wacu ku giti cyacu, umutekano w'aho turi, umutekano w'igihugu cyacu muri rusange, nitwe tuwufitemo inshingano mbere na mbere. Urubyiruko rugomba kwitonda rukamenya gushungura amakuru menshi cyane basanga mu mikoreshereze y'ibyo ngibyo twita ko ari amajyambere. Bagomba kwitonda kugira ngo ibyo babonyemo bakoresha ubwenge bwabo, bamenye ibyo bavanamo, bamenye n'ibyo basiga ku ruhande, bakirinda icyatuma bishora mu bikorwa nk'ibyo ngibyo bigamije gukora ibyaha ndengamupaka kandi bicaye aho bari. Ibyugarije urubyiruko biri hanze aha ngaha by'ubushukanyi, byo kubeshya, byo gukoresha izo opportunities dufite nshyashya kugira ngo bagere ku ndonke itabavunnye, icyo kintu bakakirinda, ahubwo bikababera inzira yo guha imbaraga kurushaho ibyo bo bakoresha uyu munsi kugira ngo barwanye bya byaha bikorwa. Urubyiruko rw'abakorerabushake mu gukumira ibyaha muri gahunda zo gutanga mu bikorwa byo gutanga amakuru y'ahashobora kuba hari icyahungabanya umutekano, twagiye tugira uruhare rukomeye, twagiye dufatanya n'abaturage ndetse na polisi y'igihugu cyacu ku buryo ibyaha byagiye bigabanuka. Ngira ngo urebye mu cyegeranyo cy'umwaka ku mwaka ibyaha bigenda bigabanuka. Dukora ibikorwa bitandukanye mu kurwanya imirire mibi n'igwingira, mu kurwanya umwanda, duteza imbere isuku, twubakira abaturage ubwiherero, tubafasha kubona amacumbi, gukurungira amazu kugira ngo turwanye indwara ziterwa n'umwanda. Turi mu bikorwa byo gufatanya n'inzego z'ibanze mu bikorwa remezo hamwe hirya no hino. Hari aho dufatanya mu gukora amateme, hari aho dufatanya mu gukora imihanda. Turi mu bikorwa bifatanya n'inzego z'ibanze mu kubungabunga ibidukikije, gutera ibiti no gutera amashyamba, imirwanyasuri, bityo umunyarwanda akabaho mu mudendezo. Target yacu ubundi ni ukugera ku rubyiruko byibuze miliyoni, buryo tuba dufite urubyiruko rw'abakorerabushake rugera kuri miliyoni imwe hirya no hino mu gihugu. Bivuze ngo byibuze twaba dufite abantu muri buri mudugudu batari hasi ya 60. Ahantu hari urubyiruko rungana gutyo, mpamya neza yuko ibyaha byagabanuka cyane cyangwa se bigashira, kuko uba ufite imbaraga zihagije yaba mu gutanga amakuru cyangwa se no mu kuba abambere ubwabo mu kurwanya ibyo byaha. Twifuza yuko buri rubyiruko, buri muntu uri mu cyiciro cy'urubyiruko yagakwiye kuba ari mu muryango w'abakorerabushake mu gukumira ibyaha, tugafatanya mu iterambere ry'igihugu, tugafatanya mu kubaka u Rwanda rutekanye, buri munyarwanda yumva koko atuje atuyemo. Uruhare rw'umuhanzi rwo rurakomeye cyane ugereranije, kuko n'abandi baturage bakwiriye kugira uruhare rukomeye mu kurwanya no gukumira ibyaha, ariko by'umwihariko nk'abahanzi twebwe turebwa n'abantu benshi, tugira abantu benshi badukurikiye, haba ku mbuga nkoranyambaga, haba ku bundi buryo dushobora gutangamo amakuru, haba kuri radiyo, haba kuri televiziyo. Uburyo bwose twe dukoresha nk'abahanzi bugira uruhare mu kuba rwahindura sosiyete mu buryo bwiza cyangwa bubi. Mu butumwa dutanga mu bihangano byacu bya buri munsi, haba indirimbo ndetse n'amagambo twandika ku nkuta nkoranyambaga zacu, kubera ko zikurikirwa n'abantu benshi, dukwiye kujya twibanda cyane cyane ku bijyanye n'ubutumwa bufasha abaturage kwirinda no kwicungira umutekano, kugira ngo dukomeze twubake koko u Rwanda twifuza. Kugira ngo umuturage akomeze abone umutekano ko ufite agaciro, ni uko nawe yagiramo uruhare cyane mu kwamagana ikintu cyose cyateza umutekano mukeya. Nagira ngo dushimire abaturage b'u Rwanda, ni abafatanyabikorwa, nibo ba nyiri ibikorwa, kandi mu by'ukuri dufatanya neza. Hari soroga dufite yo kuvuga ngo tugire umutekano, buri wese ari ijisho rya mugenzi we,
dukumire icyaha kitaraba, dutangire amakuru ku gihe kandi vuba. Ndabashimira cyane ko iyi soroga bayigize iyabo, kandi mu by'ukuri nkakomeza kubasaba ko ibyo byakomeza, ubufatanye bwakomeza hagati y'abaturage na polisi y'u Rwanda.